nabari ibiki bigiye kuba mu Rwanda natwe ntago tubize nkanjye hano ndasubira muri Kongo kuko nta hantu ufite wo kuba hano mu Rwanda muri Kongo suracaye ndacaye ndashakisha inzira zose aho nanyuze cyane ubundi niho nzanyura imbona ziri kukora iki nyine zije ni wanga kwisenyera urumva nawe barakurasa niterabwoba kandi twaje mu Rwanda ngo iterabwoba ryarashize ariko rirahari by'ukuri twagiye mu buzima bumeze nk'ubw'impunzi ku buryo abana banjye nge nababwiye ati bana banjye hari igihe umuntu yemera akajya muri shitingi kubera ibihe ubu rero natwe twabaye nk'impunzi mu gihugu twambuye imitungo yacu izuba riva twakorewe igihe n'agaciro imyaka itatu irashize kandi amategeko y'u Rwanda iyo uyasoma neza usanga ari amategeko meza ari ku buryo ashyirwa mu bikorwa mu by'ukuri biteye agahinda yamye nko mu masaa 7 z'ijoro ngiye kumva numva umuntu akubise urugi avuga ngo ni inkingure maze gukingura nkuyeho irido mbona yambaye imyenda ya gisirikari afite n'icyombo n'imbunda nkinguye ubwo nari ndyamanye n'umugabo wanjye arangije afata umugabo amusohora hanze amujyana kuri idirishya rya hano bamumanika amaguru bafata igiti barangije baramukubita noneho njye ngize ngo nsohoke ahita ansunikira mu nzu abankubise ku gikuta nkomereka hano ngize ngo mpaguruke ndamubwira ko se ko tukweretse ibyangombwa ikindi kibazo waba ufite ni ikihe ngo ariko ngo wivuga cyane ngo ni ukubera iki ngo uri gushaka kuvuga cyane ndavuga ati ariko ni uko ndi kubona mushaka kuduhohotera arambwira ati icyo nshaka kugira ngo uriya mugabo wawe tumureke nuko uri bume ku bintu ndamubwira ati njyewe ntaguha ibintu nukuyemo hano ni umugabo wanjye kandi arangije ahita amfata gutya ku gikuta ankubita inkweto za butini hano negezayo ahita njya mu maguru afata agakingiriza agakora mu mufuka ahita yambara abinkoresha ku ngufu ndi no kurira ndangije ndavuga atari ko kuri